stops when I'm falling for you. The world stops spinning, my head is spinning too. Time stops when I'm falling for you. Butera Knowless ni umwe mu bakobwa b'abanyarwanda kazi, ni umwe mu bahanzi b'abanyarwanda kazi, ni umudamu akaba umugore wa Crema, bakaba babana rwose mu buryo bwiza cyane. Ishimwe Crema rero bakaba barabyaranye abana babiri b'abakobwa, umwe yitwa Inzora nuwo baherutse kubyara, mu gihe imfura yabo yitwa R. Ni ibintu byiza rero cyane kubona abanyamuziki bose bahurira hamwe bagashakana bakabana, kuko Ishimwe Clement n'umuproducer ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda uhagarariye inzu itunganya umuziki ya Kina Music, mu gihe Butera Knowless ari umuhanzikazi udashidikanywaho uwa mbere mu gihugu cy'u Rwanda wageze kuri success ku buryo buri wese abyumva ndetse akabimenya ndetse akabisobanukirwa. Aka kanya rero nyuma yuko benshi bakomeye meje kugenda babimbaza, aka kanya nabahitiyemo kuba nabagezaho Butera Knowless, amafoto ye menshi agiye atandukanye, amafoto agera mu ijana atandukanye. Aho urareba ese ubwiza bwa Knowless ni ubuhe? Butera Knowless rero ni umumama mwiza cyane ufite ubwiza yawe ubwo hanze ndetse n'ubw'imbere. Rero reka mukomeze mwirebere, twirebere amafoto ya Butera Knowless agiye atandukanye. Mama Or niwe tugiye kureba na mubateguriye ni pilot rwanda n'abakura cyane. Brace up.
stop me. Did your world stop spinning? Does your world revolve around me? To me, to me, to you. Should I stop when I'm falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too? Thank you.